niba hari ideni wenda twaba dufite tugomba kwishyura abo bahagaritse icyo gihe iyo jenoside, wenda naryo rigira igihe rirangirira, umuntu akavuga ati ideni riheri kuri iyi tariki, ukageza kuri iyi tariki tukamara tukishyura, noneho tukabaho nk'abanyarwanda nk'abandi bose. Kuko ntabwo bisobanura yuko buzira ubuzima bwacu bwose n'abana bacu n'abuzukuru bazakomeza gukangishwa ko bahagarikiwe jenoside, ko batagomba kugira ikindi kintu babaza abo bayihagaritse. Icyo ni kimwe. Ahubwo wowe ubyemeye rwose nk'ideni. Ahubwo hari umugabo witwa Paul Rusesabagina, nawe ari mu babashije kurokora abari bahungiye muri hoteli de Mille Collines. Uwe bamubajije yaravuze ati ibyo nakoze ni ibintu ubundi umuntu uwo ari we wese usanzwe wifitemo umuntu nyine akwiye kuba yakora, ntabifate nk'aho hari agatangaza yakoze, ahubwo kuko umuntu nuko nyine yakabaye agenza afasha aramira ababikeneye. Wowe ubyise umwenda wumva rwose wakwemera nk'umwenda? Rwose uko mbivuga nuko nari icyo cyari cya mbere nari ngiye kongeraho n'icya kabiri, ari naho nashakaga kuganisha nawe unyunganiye kuri iyo ngingo. Nuko ubundi umuntu wese uri mu kaga utegetswe nyine nk'umunyagihugu cyangwa se umuntu uwo ari we wese ufite ubumuntu, ategetswe gukora uko ashoboye kugira ngo amurengere. Ariko icya kabiri nari ngiye kongeraho ni uko inkotanyi zitera ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa cumi nta jenoside yari mu Rwanda. Jenoside yaba yatangiye ku itariki zirindwi, aho indege ya Habyarimana ku itariki esheshatu ku itariki zirindwi z'ukwezi kwa kane mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane, aho indege yahanukurwaga Habyarimana, nibwo jenoside yabaye. Iyo ndege yahanuwe kubera ko hari intambara. Iyo ntambara rero yatangiye ni nayo yakuruye iyo jenoside. Bivuga ngo rero abari muri iyo ntambara, swati iyo jenoside yagombaga guhagarikwa n'igice gitsinze intambara. Ntabwo rero wabyita umwenda eternel, umwenda utarangira, ngo kuko wahagaritse jenoside nk'aho ari cyo cyaguhagurukije uza gutera igihugu, uza kuvuga ko uje guhagarika jenoside. Ufite ibindi byari bikubabaje kandi twemeranyaho, ariko ntabwo hari harimo icyo guhagarika jenoside. Noneho tukavuga tuti ni byiza jenoside yarabaye, abarimo kurwana umwe aratsinda, niyo jenoside irahagarara. Rero abayirokotse iyo jenoside ntabwo dukwiriye kubigerekwaho nk'agapfukamunwa ko kutubuza kuvuga no kutubuza guharanira uburenganzira bwacu ngo ni uko twarokotse jenoside intambara yahagaze. Abasajya baturutse i Bugande nibo bikubiye ibyiza byose by'igihugu byose uko bingana, hanyuma bakagerekaho no kuba nyine no kuba nyuma yo kwikuba ibyo byiza. Kandi kuko niko bigenda, iyo wikubiye ibintu byose byanze bikunze bigendana n'ibikorwa by'urugomo n'ibikorwa byo kurenganya abandi bari bafite ibyo bintu. Kuko abo bantu baza intambara iba, Jean Claude Mulindahabi binjira ku itariki ya mbere i Gatuna, ntabwo nta kintu binjiranye, binjiye nyine batera bafite imbunda. Intambara irangiye ntabwo bigeze bazana imitungo yabo ngo bayizane mu Rwanda. Ibyo bafite byose babishakiye muri kiriya gihugu. Ugende uzenguruke mu nzego zose z'u Rwanda z'Abanyarwanda. Kiriya gihugu nakibaye, nakubwiye ko nagikuriyemo kurindaho mpunze mu mwaka w'2010. Icyo gihe numvaga ko nari nkuze, nakoranye nabo, nakoze mu nzego zose zibaho zegereye abaturage n'iza Leta ndetse n'amakoperative n'amasosiyasiyo. Rero buri rwego rwose narubayemo nzi abafite ubushobozi, nzi n'abadafite ubushobozi abaribo. Umwana w'umusajya wavuye i Bugande arangiza kwiga ubuzima bwe buri trase, ubuzima bwe bufite inzira bugomba kunyuramo, akajya muri université, ushoboye kujya muri université cyangwa se ibyo nabyo bikaba bisasira amashuri aba yaravuyemo, ajya kwiga Green Hills, akajya kwiga mu mashuri akomeye. Aya mashuri ya rubanda rugufi ntabwo uzayabasangamo, abo uzasangamo ni ba rubanda rugufi nyine bato bato, ariko abo bari mu gatsiko k'ubuyobozi byumvikane neza, kuko no mu basajya harimo nyine abihaye ibintu byose,
undi musajya mugenzi we bagenzi babo bafata nk'abaturage abo ngabo ntabwo wavuga ko bubikubiye iby'abandi. Ibyo ngibyo byumvikane neza, ni naho mvuga ko nta macakubiri ari mu byo mvuga. Ndarokonesa ko no mu basajya hari n'icyiciro cy'abaturage nabo babaye ibyo, kandi byabaye kuva na kera no kuva ku bwami. Buriya hari n'abatutsi bagiye basigara mu gihugu bibereye mu ishyaka rya Parmehutu cyangwa se bakiri muri runari, bo bagasigara mu gihugu baririmba umwami, naho umwami yaramaze gukurwaho kera harajeho repubulika. Ibyo rero hari n'abasajya nabo babayeho muri ubwo buzima nk'ubwo ngubwo. Jya mu rwego rwa gisirikare, fata abajenerali bose b'igisirikare ukuntu bangana, bazakubwira yuko abasirikare bato bato hasi nabo basajya nabo basope babaga mu gihugu. Abo nibo bazi kurwana, abo nibo birwa bahekesheje imbunda, abo nibo baba mu mashyamba hari. Ariko mu bajenerali bose babaye uzasanga ari abo basajya. Ndetse no mu makoperative cyangwa za sosiyete zikomeye usanga imyanya vugize muri zo za Traco uje muri baha ba Colonel Dodo n'abandi, uzasanga iyo myanya yose itusha cyangwa sikora ku buzima bw'abanyarwanda ifite amafaranga uzayisangamo abo basajya. Ikindi ugende uje muri za mu bigo bikomeye bya leta, ibigo bikomeye aho uzasanga nka za Rwandeya, aho uzasanga ibigo byinshi za banki zifite amafaranga, uzagenda witegereze neza uzasangamo abo bantu. Igikomeye rero si ukubivuga gutyo no gutanga ingero, igikomeye ni ugusobanura ati si ibyo bintu byagezweho bite. Ibyo bintu byagezweho bivuye ku buryo abo bantu baje bagatangira kuyobora igihugu, aho bavuze bati nta rurimi rw'igifaransa ruzongera gukora muri iki gihugu. Uratekereza kugira ngo abantu bize mu gifaransa bagakura biga bakora mu gifaransa kuzongera kwiyubaka kugira ngo babashe kugera ku rwego rumwe na bagenzi babo bize mu rurimi rw'icyongereza, babashe kuba bajya ku isoko ry'umurimo bahangane n'abo bantu bize icyongereza? Umwanya bizatwara n'igihe bizatwara generasiyo y'abanyarwanda. Isomo birimo ni uko nta munyarwanda wize mu rurimi rw'igifaransa uzajya guhatana ku mwanya wa directeur general n'uwize mu rurimi rw'icyongereza ngo atsinde, kubera yuko azakora mu rurimi atumva. Amateka y'abanyarwanda atwereka ko abo bantu mu by'ukuri ni abantu batigenga, ni abantu bariho nk'agakingirizo ko kwitwa ko nyine baturuka mu bindi bice by'abanyarwanda, ariko ntabwo bafite ububasha bwo kugira ikintu bakora cyangwa se ikintu bahindura ku mitegekere y'ako gatsiko kaba kari ku butegetsi. Ingero nazo ni nyinshi, ingero ni nyinshi zirahari, kuko ufashe tuvuge, reka dufate nk'urugero rwo mu nteko ishinga amategeko, aho uriya mudamu uturuka mu ishyaka PR ayobora, akaba ayiyoboye ngira ngo bigiye kuba manda ye ya kabiri. Uwo mudamu niba ubona muri ndahabi, ndabizi kuri umunyamakuru w'umuhanga ukora ubushakashatsi ukaganira n'abaturage bari mu gihugu, reba ibibazo abaturage bafite, reba ukuntu bingana, kugira ngo nkwereke yuko bari abantu ari abantu baba barashyizweho nk'umutako. Urebe ukuntu ibyo bibazo, reba ibibazo abaturage bafite, reba ukuntu bingana, kugira ngo nkwereke yuko bari abantu ari abantu baba barashyizweho nk'umutako. Urebe ukuntu ibyo bibazo bingana. Inteko ishinga amategeko yacu ikaba kugeza kuri uyu munsi abanyarwanda basenyerwa, bagasenyerwa nta ngurane bahawe, bagataka bakarira bakavuza induru, hakaba n'uyu munsi badashobora kwicara ngo basiyeje biga kuri icyo kibazo, ahubwo bakiga ku kibazo ngo cya Aurore Uwase kuko yatowe mu nteko n'Ububiligi kugira ngo yige kuri ajye muri komisiyo, bakiga ku kibazo cyo kuvuga ngo uwo mwana bazamukuremo bate. Niho mwereka yuko abo bantu baraseriva inyungu z'agatsiko, kubera ko uriya mwana ari umusope bagiye kumuteranira, arateranirwa nande inteko uzayisangamo ari abasope bicayemo. Abo bantu rero barimo hariya, niko bigenda muri sisiteme y'agatsiko, muri sisiteme y'ubukoloni hagira abo bakoresha abacakara. Uzumva ko bagurishijwe na bene wabo, ntabwo abacakara bazaga gushakwa mu giturage n'abazungu, ni bene wabo babirabura bajyaga kubashaka bakabazanira abakoloni bakajya kubagurisha. Icyakorwa nuko abanyarwanda muri rusange babanza kumva igice cyabo, bakumva uburenganzira bwabo nabo bari ku butegetsi, bakumva kuko byagenda kose. Reka nkwereke, mu gihe cyashize Majoro Sankara yarabivuze, arabizira, arafungwa.
mu gihe gikurikiyeho Ben Rutabana arabivuga arabizira, mu kindi gihe gikurikiyeho Rusesa abagina arabivuga baramuhigaho ahari hose bamufata barafunga, bazi neza yuko wenda ibyo nibabikora bizarangiriraho ngaho, nanjye uyu munsi uvuga bashobora kumfata bakamfunga ariko hazavuka abandi. Ibyo rero nibyo aba bari abantu bagomba kwibaza bakavuga batari ko twakoze ibishoboka byose tukarenganya aba bantu, nyamara bo baratwituye ineza. Ese nta kintu dushobora gukora kugira ngo dufungure urubuga rwa politiki twicarane n'aba banyarwanda twumve ibibazo byabo noneho tubahe n'ubushobozi bwo kugira ngo ibyo bibazo babikemure? Icyo nta kindi gisaba ko abo basubiza agati impemero bakumva batabikora, abo barengana byanze bikunze bizafata igihe kinini, burya kugira ngo umucakara yikure ku ngoyi y'ubucakara bifata igihe kinini, bizafata igihe kinini, sinzi igihe bizatwara, ariko byanze bikunze abanyarwanda bazabibumvisha. Yeah. Inkotanyi izahora yibukirwa ko ariyo ngoma ku isi yakoze ibishoboka byose kugira ngo ikore ibishoboka yaba ibibaho n'ibitabaho kugira ngo ikomeze yicare ku butegetsi, haba guhiga batavuga rumwe nayo, haba kubafunga, haba kubica, haba kwica kugeza ku mwana w'uruhinja n'umukecuru kugira ngo bababaze se urimo kutavuga rumwe nabo cyangwa nyina. Ibyo byose ni FPR ikora. Kuba rero turwana cyangwa se duhanganye n'ingoma ya FPR ikora ibihabanye nibyo abantu twigeze kubona, nibyo ubona bitangariza irita cyangwa se umusaruro usa nkaho utagaragara, kubera yuko burya umwuzuri wateye ukaza ufite imbaraga nyinshi cyane nta cyangwa se umutingito, ntabwo ibyo wangiza bingana n'ibyo umutingito ufite imbaraga nkeya. Dufite ibikorwa byacu biragaragara nkaho ari bitoya kubera umuntu duhanganye n'ingoma ya FPR ikora ibishoboka byose bibaho n'ibitabaho kugira ngo igumane ubutegetsi. Ibi bintu byose inkotanyi zirimo gukora, zirimo kubikora kugira ngo zibuze abantu gutangira kubaza ariko ababyeyi bacu ko twari tubafite, ababyeyi bacu bishwe n'iki, byagenze bite? Aho rero niho naringarutse mvuga nti umuco w'abanyarwanda barabika bakabika mu mutima. Reka nkwereke, ejo bundi muri Australia umugabo witwa Noel Zihabamwe arimo aratabariza abavandimwe babuze mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi n'icyenda, ni ukuvuga ngo kuva icyo gihe kugeza uyu munsi yari abyicaranye abana n'aba bantu, akorana nabo, agendana nabo, avugana nabo, ariko abavandimwe we yarababuze. Baramubwiye bati ceceka ntuzavuge. Noneho uyu munsi araturitse arabivuze, areruye agahinda ni kose, arimo arabivuga mu mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri, umwaka umwe urirenze, abavandimwe be babiri baburiwe irengero, bakuwe muri taxi na polisi yaribwe. Umushoferi akamubwira ati aba bantu batwawe na polisi, abantu barabuze, bagiye barishwe barafungiye. Njya mvuga nti hari keretse Kagame n'aba nka karabani umwe wo muri Kiriku, wenda teka tujye dutekereza yuko abafata akagenda akabahindura rezo buje zimwubaha, ntituzajya kumukuraho azaza akatwereka ati dore ba bantu banyu ngaba ni narabahinduye rezo buje zinyubaha. Jean Paul Ntagara, ni nkaho we ibyo ni ingero n'ibimenyetso utanga werekana yuko ari mu kubuza abantu amajyo, kubabuza amahwemo mu gihe bashoboraga kuba bari mu nzira zo kwerekana ibitagenda cyangwa banerekana ibyo bifuza byahinduka. Numvaga mu mibereho yanjye kandi n'uyu munsi niko bimeze, guhemukira umuntu, kwica umuntu utariho urubanza, kwica umuntu umuhemukiye, guhemukira umuntu ukamugambanira bigeze hariya, ntabwo biri mu burere twahawe, ntabwo biri mu muco wa Kinyarwanda. Niyo mpamvu mvuga ngo dukomeza kwigisha, tuzakomeza kwigisha, yewe nabo bazakomeza gukomeza guhemukira Abanyarwanda, nabo ni Abanyarwanda, igihe ubutegetsi bwahindutse bazakubitwa icyuhagiro nabo basubire mu sosiyete nyarwanda. Kuri wowe ineza ikwiye gusimbura inabi?
rwose ko icyo ari ikintu ufite mu mutima wawe nk'umuntu wakirerewemo. Jean Paul Ntagara, wakoze cyane kuba wasubije ibibazo bya Radio Urumuri. Abantu twabaye mu gihugu cyo mu Rwanda ni nayo mpamvu duhora dutanga ubu butumwa. Kuba FPR iza ikatwohereza mwaba bantu ndetse igakorana n'amahugurwa y'abakomando baza kugirira n'aba Abanyarwanda, si uko tudafite amaboko n'amaguru yo kuba natwe wenda twabahemukira cyangwa se no kuba natwe twajya kugura n'ubwo buruzi ngo tubaye tububaye.